Ngiye kuzahera ku mashyiga y'iwa nkanjye, umusore w'iji nkanjye nka ndaye. Ngiye kureba uriya mukobwa, naramuka nyimye ku musuwagege wiwe, nzamufata ku ngufu mwemeze. Nibyanga, nzamutumaho iji zanjye zigende zimunzanire. Mbega izuba, mbega izuba, mbega izuba, Mana y'isi n'ijuru we! Nuko hakeye njye kureba Uriya mwana numva ntakunda se biriterebye. Ngiye kwirebera icyana kimwihera no ku mupuri. Se iki gikufuri cyaje gufunguka? Uriya mugore yambaye urufunguzo rutari rwe. Mwana yanjye, noneho namwica. Bana, ndabona cyanze. Kanicare ntegereze. Ngura urufunguzo rufungura hano mu rugo. Ubu ibiryo byawe ntabwo wabiriye. Noneho namucucuma. Umudugudu wahurura, nta nubwo wasinzira. Nta kintu yambwira. Ubundi wahiga ibihe nkica kino kigufuri. Reka mbanze ndebe. Cyaje kwitwa. None se reka nkwibarize mwa, ko nari nje kukureba, uganyira hehe none? Bagarirwana, wowe uranshinzwe ku biryo mba zangiye. Ati kubera ko nari nje ngo unyihere ibintu ibyo ngibyo byo kuvuga rwa nambi nari Ibintu mbigusa. se ni ibiki? Bya bindi nyine. Ibiki? Bya bindi gusa uri umwana utazi ibintu. Rero ni ingurube, inkoko, inka, nta kindi kintu nzi cyitwa ibintu. Nshatse kuvuga umupuri. Urimo kuraza mu ikarayi. Mupuri ni umuki? Mbana n'ibiraya hano. Nshatse kuvuga nyine bya bindi by'abakuru. Ubwo se ni umuntu utazi umupuri? Makuru se ngiye gakurura ku munwa mu mabyi. Umukuru ni ibiki? Tugende mbikwereke. Kerwe n'iminsi. Iminsi? Ubwo niba iminsi izanyereka, we izakwereka iki? Mugabo ashaka kubasamba. Ugende, ariko se wakihangaye ukagenda ukanyihera? Nihanganira iki? Nihanganira ibiki? Eh? Mwihangana ko nanjye ngo unyihere ibi, ngo wihangana utihangana. Ubwo se urumva kuba wagenda ukanyihera ku mupuri ari icyaha? Tebera ngo ukarebye i Nyanza. Ubwo se urareba i Nyanza? Urabona ndi igare cyangwa urabona ndi ihene? Ihene niyo bapanda, ko bapanda umuntu n'imodoka, ihene barayipanda. Pande bagupandura. Nta kibazo, ubwo niyo nzapanda bakampandura, ni ngowe nzabapandura. Umaye fuck nawe fuck. Okay, bitch. Fuck ni bitch, bitch ni wowe, rekana nigendere. Byibyimbanire man. Byibyimbane. Ibyimbane nyine. Ntacyo, nijya kubyimbuka izabyimbukira muri wowe. Byabyimbane mu ishashi. Ntiyambwa akazi nyimye ngo kumupura. Yihora harya tuzahura. Nzakurira nk'uko uzi ihene yurira iyindi. Ari niko N'uyu nguyu ni we. Ara ngo karambwa ngo ntabwo kama ku mupura. Uzagenda uwuha inyoni cyangwa uwuha ihene. Uzagenda ubyibyimbanira. Uzawuma se kuzawuma, nzaza n'urwago nzagusindisha umunsi umwe. Aye mbwakazi we. Sha, arandebera. Nta mbwakazi ngo irange mu mupura. Uzawuma. Ujya kuwutura inzu yanjye. Ay, nturiwe. Ski. Ni hahandi n'ubundi baba nakinguye. Ntange tura. Ntange tura. Inyuma umusuwagenge. Izawuha inyoni cyangwa se izanawushingemo igiti. Akabi gusa. Ski. Kananirebera urutoki niriye. No. Nta kabi. Kurya. Hanyuma umusuwagenge. Kazawuha ingurube. Cyangwa imbwa. Man, I don't want peace. I want problems always. God have mercy upon us. I'm telling you. Mbega izuba rikomeye n'imbeho y'agahanga pe! Ubu ndahenda musanga babura ako kazuba tutakidumbagujemo yaba ari uguhunga pe! Twaba duhombye. Yaga amazi we tutayakinya. Nkunda musange wabo pe. Wenda mwana wanjye. Tugomba koga shanta. Nimba wajya. Dai mwana wanjye. Jesus! Dai. Nanya naye mbwenda kunaho urugini ya hehe ko. Wenda. Kiwambwa. Akira. Kise kandi none. Ni wowe? Ubu wirengagije ibintu ejo bundi wanywere none unsanze iwacu. Ariko ndi nabyanga bambwira icyo unyabiriza. Kumva. Ngeze imvura yaraguye haro. Cyo gukina. Gukina? Kwidumba. Yari mumu man. Nikaze nzana imyenda. Uri rwose kayanze. Kajugunye mu dufite ipatanaka. Genda. Ariko papa ashobora kuza akaza kundihagura asanze naragiye kwidumba. Ari mu kabari nibwo yicaye. Ari kumwe na papa wawe. Na mama wawe. Dayo gira vana nakazuba kavuye. Sha iri ariko menya rimene imbaga haka gahambiye. Jesus! Maze barananshomeze kurwarwa. Bagushomeje. Ushobora kuba uje wasinze. Oya. Bara untumira umuhehu. Kuri umuhehu. Muhasa nibo bakura cyangwa bakura urugi. Tukakirwa n'Imana. Twagiye. Tugiye kwidumba. None hari kurikira kikiba mu cyaro. Urumva tukagenda kwidumba. None amazi. Urazi se? Nibita kwidumba. This man, I don't want peace. I want problems always. God have mercy upon us. I'm telling you, look at my face. Like I could have killed a lot of people. Like I'll kill. Nobody will. I'll kill a lot. That is what. Who is this man? Igihe naherukiraga kwidumbagura. Ariko siko hari nayo. Hano hantu hari n'amahowe, ino nzira nanyuze ntabwo ariyo. Inzira iri hariya ruguru hari indi nabonye. Ubu se ako hoya ntabwo nasubiraho nenda kuhagera. Ndanyura he kose bapfumuza mu bihurura, bapfumuza mu bihuru we. Nyura mu bihe ako hari umenya hari inzira. Inzira ni iyi ko hari umenya ari iyi kanyure muri bino ndebe ko Ego. Jesus is Lord. Ko turi bano uri kwivugishwa ugiye? Koko ntabwo muzi ibyo mva ngiye kwidumbagura. Kagira inkuru rero. Natwe mani niho twari tugize ko duhuje. Bazifashe we. Umva twe tubikumbuye. Yehe maze ubwo njyewe naje. Umva nari mbishaka umva bimwe byadaje. Ukuntu njye nari mbikumbuye ahubwo. Sinarota ngeze. Ikibazo inzira. Mwebwe mwaba muzi inzira wapi mani? Turaca amaha ngaha tugenda duca mu mazi urabona n'inkweto tutazitwaye mu ntoki nabirenze. Yewe inkweto nazisize mu rugo ahubwo twari turi kujya ndabajijisha ngo ngiye kuri toilette. Jesus is Lord. Reka twigendere mwana. Reba bino bintu umuntu ari busimbuke uri gatoya ariko urasimbuka. Iravuga aho. Reba duhuje ibi ubu ari bye ubu mwebwe ko mubyibushye. Nanjye ngerageza uhataruke n'ubururu. Oya mani taruka uhereye aha ngaha kabara gatatu ubundi uhita utaruka. Gira vuba vuba ugura kudutinda. Reba nkubaye nawe taruka cyane ubyibushye. Nsanzwe magenda. Hari umenya weho wari uhamenye. Ye nsanzwe magenda ma. Oh shit! Oh shit! Muri we uyu mukobwa uri kuri hano hantu atari habi muri kunshuka nkajya imbere mwebwe mwaje mukajya inyuma mwaretse nkajya inyuma. None twari tuzi ko twiza murimo satani. Umva se turabanyura. Umva turajya kwigira. Mwiza se? Oya, tubanze twumvikane. Kumbwira ngo njyewe ngarangera mu izosi. Sinakubwiye ko nakubwiye. Aho tugenda. Tugere ku mazi neza ubundi dukuremo twidumbaguze. Utundi turidumbaguzanya imyenda cyangwa turajyamo. Sha nawe ntukibaraguze, wabonye umukobwa widumbaguza wambaye ubusa. Rero n'ubundi njyewe nta n'ikariso nambaye, ubwo ngubwo ndakuramo ino shati gusa nsigarane iyi. Wewe mura nanjye nta nambaye. Ndumva duhuye duhwanye. Nyine kuramo mubanze. Inkweto hariya dukuremo n'ibingibi dusigarane ibyo kuramo iyo shati vuba. Si mwebwe se mubifite ahubwo. Funke! Iyi shati rero nayo ndabona igiye kuzavana no. Kubana ntoya se warabyibushye nawe kuba uri gukabya. Mbega mani nsigaye ndya cyane. Jesus! Jesus! Bayita imipuri. Imipuri papa. Imipuri papa. Ngiye kukwereka kumva ngiye gukora. Jesus is Lord. Banzamo turebe nimba sikoga. Banzamo turebe. Banzamo. Amazi ashobora kuba ajyana. Ntabwo ajyana. Amazi arajyana. Ntabwo ajyana. Nyine banzamo. Amazi arako. Ngwino ubanzemo. Amazi. None se ko njyewe urimo umbwira ngo ninjye? Banzamo. Harimo abakobwa. Ubaye iki? Amazi ashobora kuba ajyana. Reka mbanze turebe. Banzamo. Yo kuba ari. Nta kibazo. Rimwe. Urabara kangahe? Kane. Rimwe. Gatatu. Kane. Jesus! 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 Harimo abakobwa. Kuko tuvuze ko twaje koga twenyine bakaba hajemo abana. Abakobwa. Genda uregere. Amazi. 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 Amazi atanu. Ntabwo ari kuryana. Reka twumve kadashyushye. Nakira amazi abiri. Amazi. Amazi. Ireza. Ireza. Don't run. Murife. Murife, don't run. Hey, Murife, don't run. Don't run. Uyu mugabo ashobora kuba asamba. Ashobora kuba asamba. Oya. Niviriyemo. Niviriyemo. Mbonyemo ibikobwa. Amazi bayanyayemo. Ariko urabizi. Urabizi. Uri kureba inani. Inani. Witwa nde? Siyera. Siyera. Iwanyu ni hehe? None ko mwatunyariye mu mazi? Ntabwo munyara mu mazi? Jesus! Jesus! Barambwira ngo bafite apu. Bafite nyashya. Abana bafite nyashya. Bacu. Bagucika. Urugendo ruhire.